nitwa Nikuze Piolette. Naje Kigali munza amateka. Shakisha n'akazi. Gusa ubuzima Kigali bwihuta ku. Akazi kanje katangiriye mu rugo rurimo imyiryane n'umugabo mubi. Antege igitego yo gutegura buri munsi. Namenye ko Nick umusore nakunze dufitanye amateka. Yabaye icyamamare Kigali. Nkora amakosa akomeye. Ngerageza kumuvugisha. Kuvuga ubuzima bwinjiyemo abantu n'abandi batandukanye. Abenshi baharanira inyungu zabo, abandi bifuza kuncuruza no kuntaranga. Byose byatumye inshuti yanjye ya kera, Pizzo, agaruka mu buzima bwanjye. Amfasha guhangana na buri cyose. Yifuza cyane kumenya icyo naje mpunga. Imana izamfashe ntazambaza icyo naje nshaka. I'm going to go to the house. Nagira ngo njye kukwiba hangara. Nditunze. Wifashe mushikanje ugira guca umugabo w'abandi. Ndetse n'umuruzi wamuhaye. Ntabwo yabumenye. Yarabunsigiye kugira ngo ube ikimenyetso. Ushobora gushyirishamo. Ariko Olivier. Garuka. Umenye izina ryanjye ute? Si n'izina gusa. Kuko nawe. Wafashije mugabo kugurisha inzu ya mama Bene. Nawe mugabo ndakoze ko ari wowe wibye imodoka ya papa Bene. Njye na mushiki wanjye turi abakene ariko ntabwo turi ibicucu mu mutwe. Uriya mukobwa rero namwemereye amafaranga kugira ngo abe ikiri ibanga ariko niba yarabikubwiye wumva ko ntabanga agira so nta kintu kimwe afite kuntegereza. Njenge nyine yabibwiye kandi niba udashaka kuyamereza ngo kandigete ingaruka uzazirengera ndabeshye umva garuka ashaka amafaranga angahe umva bana aguha amafaranga umuntu utazi Olivier iyo ntagira mushiki we ntabwo nari kubasha kwikiza papa Ben mbwira urashaka angahe twakubikiye amabanga abiri. Irya mbere twakubikiye yuko wishe umugabo w'abandi. Irya kabiri ni uko wibye imodoka y'abandi. Irya gatatu rirushijeho ni uko wahimbye inyandiko zo kugurisha inzu ya mama Bene. Wowe urashaka kwishyura iri. Umva biya rero. Namwemereye kumuha miliyoni akambikira ibanga. Akabwira abari mu iperereza ko atananze na gatoya. Hanyuma mwemerera 500,000 kubera yuko azamara igihe cy'amezi 5 ari mu buroko azira amaherere. Ibyo bindi by'amazu n'amamodoka ntacyo nigeze mvugana nawe. Ça coûte quoi? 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 Ça
ninde kubakubwiye ko ngo ni gihishe papa Ben kuba ngo rijya mwije imodoka bivanye kuba rijya mu gwinzo byo bikuye amakuru ufite wa yakuye wa samboy kaboga poe bikingura ibintu nurangiza umpemuke eh eh hava ha ibintu byose nabifashe uyu mugabo niwe shi papa Ben niwe wibye imodoka ya papa Ben ndetse ni nawe waguze yaje mu mabeni muri cyamunara byose birimo nabifashe muri telefone yiwe urimbwa urimbwa uzapfurimbwa kuri museka tuza tuza bo ndekera gusa tuza madari kaduhamagare polisi ubwo ubuyobozi bwahageze wowe n'umuhangayiko Mugabo na Olivier polisi yabajyanye Mugabo ashobora kumukatira hagati y'imyaka ibiri kuzamura hejuru azamukatira urubanza ariko Olivier we sinzi ibye Nibyo bibakwiye Niko wakoze sinzi uburyo nagushimira mutwe kuba wamfashije kumenya uburyo umugabo wanjye yapfuyemo byibura byatumye nduha ku mutima ideni ryawe nari kuvuyemo ndashaka kumpa umwana wanjye umwanda aza kugufasha kumwaka gatari navuganye na Mariya ejo nyuma y'umuganda muzaza umuburane na gatari umura nanyuze abandi ku ruhande rwawe Nizere ko ejo umwana uzamubona. Pizza wakoze cyane kuri iyo nshuro. Gusa ntabwo birarangira. Gatari ni umugabo w'umugome cyane. Yansabye ngo kujya ngo mbane n'umwana wanjye ngomba kubanza nkabana nawe. Umugabo w'igisare wananiye abayobozi bose bakomeye bo mu cyaro. Ubu sinzi ko ejo nzamukura umwana wanjye mu maboko Nikuze niba ibingibi nabyo ntabwo wari uzi ko bizarangira ariko njye ndahari kandi ndizera ko umwana waziga amashuri yose kandi ibintu byose bizagenda neza ariko ntabwo nabyibwiye wari wambwiye ngo nzazindukire nakubwiye ngo uzinduke ariko atari iki gicuku umuntu dufitanye gahunda ntaraza ngo ampe amafaranga yawe niyumva ndi kuvugana n'umuntu ahangaha uzi uko manye ngo amafaranga yawe ariko dore uzi ko maze kugera mu amezi atatu yose gusa umbabarire uze kuyampera rimwe nifitiye ibibazo ashaka kwishyura imisoro y'amazu ikindi n'abana ku ishuri barimo baranyishyuza urumva umbabare rwose ntume mukiri sinakubwiye ngo uze nguhe amafaranga yawe mukanya ikindi ushaka ni iki Ramazan.
kiranga amafaranga izo ntuki zose n'indu zishaka muri iki gitondo amafaranga amaki yandi ntabwo ubuka ibyo twavuganye ni mugoroba Audrey nagutoranyije kwa ngo uzamfashe gutsindira rubanza ikindi kandi nagufashe nk'umuntu w'umuhanga uzi ubwenge kandi uzi neza nikuze amafaranga nyina yakuye kure nkunshyushye shiranga amafaranga ntabwo twakoranye ntiwishyire mu myanya ngo ndashaka kugufasha yaba atari ugushyirishamo nikuze nta kintu ari kuba nkumariye ibihumbi makumyabiri se nibyo twavuganye niba utabishaka binsubize mbese njye akazi nagwaye wakarangiza yafate akazi ningwerutswe akarangiza nzakwishyura amafaranga yose wari wabyutse koko zisahuri hano no buriye zisinzira se hano nshobora nta bitatse mu rugo ariko reka mvuge ko nyibonye nari ngiye kugenda mu nda nari vide byibuza mpashyushye wese kudafata igikombe ngo sinzire mwembi ariko se mwe ba uratekereza uko bize kugenda uyu munsi iyo ujya baraje ijoro ubundi ibintu biroroshye wikuramo ibyo bintu byawe byo gukangata umere nk'aho ukunda umwana wawe wigire nk'aho warenganye ubundi ibyo ni byo byo kumukubita ngo aramujujube umere nk'aho utabizi ahubwo ari amayere yo kugira ngo gutwarire umwana wawe hari umuva afite se ibyo ni ibya mbere ariko njyewe mbonye kari agakobwa mba nahita ngahondagura kamaze kungira imbwa karankenesheje ntabwo kemera kuri njyewe ngira urugo umva icyo ni cyo ki ibihumbi makumyabiri mu bihumbi magana abiri na cumi ariko ntabwo nakubwiye ibibazo mfite nayo ni amafaranga niba utayashaka nayo yansubize nzaguhera yose icyarimwe ariko rwose Odire nawe rwose nk'umuntu umbereye mu nzu ishyire mu mwanya wanjye nawe wishyizemo twari aho ngaho ugaruke mu kanya ndaguha ibindi mirongo itatu uko wumva ni ikuzimu ubonye ukumva wamuzirika numubona wumve ko ushaka kumusimbiza ukamutebura ukamusomagura nubwo waba atabishaka wiyaranje ugaragaza ukubabara nibyo gusa se wambwira oya hari ibindi uyu mugore njya kumushaka twarakundanaga byaje kuntana n'umwana wacu w'umuhungu nuko kubera ko ubukene bwaje kutwica nyuma ubu nyine yaradutereranye yagiye ariko ngo uri kuri peta
ndaza kuko nikuzagiye mvera nikuzagiye kuba indaye Kigali ntago bya kubera kubisobanura uru rupapuro narwanditse urufate mu mutwe hariho ibintu byose byugomba kwisobanura hariho amateka yose ya nikuze uburaya bwe n'uwitwa Pizzo na sebuje yitwa Papa Benny n'uwitwa Nick nubasha kurusobanura neza urira ubabaye nikuze ntagari bubone ibimenyetso byo kuvuga yuko wamukubise Nitoye gukana umwana wawe nikuze azakwirukanaho ubuzima bwe bwose. Icyo usabwa ni ugusoma urupapuro neza ukarufata mu mutwe nta kindi bigusaba. Ese nta nuguze no gusoma? Ndabizi ariko njye mbifata neza mu mutwe ariko umuntu ansome bitamubyumva cyane. Harya nisagenda? Rero nange ngiye mu mujyi ariko ndabanguka kugira ngo njye mu rubanza rwanyu ngiye kureba imitungo yacu uko bimeze ndabanguka aho nibaza nitsinga umwana wanjye arabura yuwanjye oya rwose ibi bintu byo kwishyiramo ngo nutsindwa ntabwo ugiye numva birimo ndabona ubwo abayobozi babirimo barabikurikirana ku buryo biza kugenda neza umwana tukamubona ahubwo njye ndi kwibaza umwana naboneka Nick muzabana nikuze usareka kuba umukozi hano ndumva ari byo bintu byanyobeye amacyo ntabwo aricyo kibazo gikomeye reka byibuze arebe ko yakura Mario mu maboko mabi y'uriya mugabo ngo nikatari ibintu tuzaga uburyo tubikemura Dore mushiki wawe yambwiye ngo ejasasa ubu rero ni ukugerageza tukamenya uko tubyitwaramo cyane cyane ko adashaka ko nikuze akora muri urugo cyane cyane ko ari we wamuzanye pense kuba ndi umukozi muri urugo aricyo byamutwara ariko mama njye ntago numva ukuntu uriya Diane mushiki wanjye akomeza kuzana ategeka ategeka uko yiboneye kuba se yarabuze ugashaka umugabo ibyo ngiye ngomba kubisira mama angabanye ho mushiha we ntago agomba kuzategeka ko yibona igiye sashakiye ntazi uko tubaho ntazi uko twirirwa mama naduha amahoro areke dutuze reka uriya mwana kuva yagera mu mahanga nuko urubona yarahindutse pe ariko byari byo byose nkumenya uko tu ariko se mama tubigenza gute kuba se ari mu mahanga none kuva ko turusha ubwenge kuba yaragiye hanze yiyumva ko arusha abantu bose ubwenge twebwe twasiga turi ibicucu mwana wanjye cisha make tugerageze kumwumva kandi turebe uko twabana nabo dore ikindi yambwiye ngo arashaka kuzaza asanga konte nyimwereka mwereka n'amasezerano y'ubukode bw'amazu ahubwo reka ngende njye mu mujyi njye kumukomeza nashaka kubashimira uburyo mwirimo kumfasha gushaka umuhungu wanjye ibi nibikemuka n'ibindi byose bizakemuka yego rata reka ngende rero ubwo ndaje nkanya akora ubura n'umusore witwa Pizzo akorana na Pizzo akora uburaya n'umusore witwa Pizzo akora uburaya n'umusore witwa Pizzo akora uburaya n'umusore witwa Pizzo ndetse n'uwo bari kumwe muri iyi minsi umucumbike witwa Nick uwo bari kumwe umucumbike muri iyi minsi witwa Nick Nick ndamuzi umucumbikiye muri iyi minsi umucumbikiye witwa Nick uyu mugore ntabwo namureka ngo antwarire umwana kuko ari indaya gore nana ugeze hehe nguzanga Audrey ndagize utugahunda ndimo ndahita amasesekara ariko icyo kigabo kiri gutanga amafaranga oya nuko ashaka kuburanga mva ndaje tugihe ibigambo hanyuma kari agakobwa kabihombeyemo byose nana araje nawe yongeremo ibitekerezo byiwe
tumye binjika. Ujye rutangire. Abanye babasha kuba umupapa mwiza. Uzi kuziguhangana n'abantu bose bashaka gusubiza hasi. Niki kitagenda neza? Nta kibazo na kimwe ariko mfite. Wibajije se ko warayo udasinziriye? Shari ibyo byihorere mba nari ntekereza utuntu twinshi dutandukanye. Niba atari umwana watekerezagaho akaba atari umuziki ubwo nibyabaye ejo? Ejo habaye iki? Narakubonye. Wambonye? Narakubonye ndeba. Nkureba ndi. Narakubonye ndeba ndi kumwe na Pizzo Muhobera uhita uhindura isura uragenda. Ya mujura narakubonye urana na Nike urashaka iki urashaka ndi niwe nashaka kwa mama ni klaje kumureba amubwira ngo akurumva niwe nanje kumureba niko se mko kuzi ko je nawe tutumvikana urashaka iki urashakira iki tabizi mama natumye Nika ariko ikigaragara nuko yagize isoni zo kukubwira none mbonye nta kundi byagenda ruza kukwirebera Pizzo ni inshuti yanjye bisanzwe urabizi ko iyo ataza kumfasha kubona uriya mugabo ntabyo nari kwishoboza afasha muri byose aragukunda kandi nawe urabizi aragukunda niko iyo ukunda umuntu akaba agukunda nta kindi kiba gisigarutse kuba hamwe cyane cyane muzanye kuva kera abasigaye ko nawe umukunda narakubonye uburyo wamuhoye hakubona ubu turimo biki turimo gushaka impamvu wari udasinziriye rega nyine nana nari ntekereza wantwaye umutima Nick wakoze ibiki mbwira wakoze ibiki ibiki se mama ariko si ngombwa ko niguza byumva na ntagende icara ariko iryo josi ryawe ugira gutya rya jirafe Nick uyu mukobwa muziranye hashize igihe kingana iki mama hashize imyaka ibiri imyaka ibiri muryamana oya mama nyine byabaga nyine rimwe na rimwe Niko, igihe ngusanga mu cyumba mwari mwararanye mwarega cyagiye umuntu cyagiye kasi we majije subiza mko ese ubindi witwa nde nitwa nana nitwa nana nana se n'izina nitwa Nadine Nishimwe Niko, mwararyamanye yego twararyamanye ngaho rero usubira mu byo wakoze umbwira hari imbere ya saro Niki yatinda uwo mwitinye gusa yamunyemereye ko azana umwana namusabye ko twabikubwira arabyanga ubu nanjye ntabwo nzi icyo gukora mama umukobwa ni umutekano witwa gukoresha Niki kandi waramuteye inda ese ubundi ko avuga ko afite ibipapuro wowe uratanga ikinini urerekana iki umukobwa ni umutekamitwe ariko ushaka ngo tuzabane ku mufuka ngize ibikeneye Nick abana babi uzabarera ute kabishe mushiki wawe avuga kuri iki gorye
Nick. Abana babiri. Nick ufite abana babiri. Umwana wa mbere utari mu mategeko. Ise ni umurwayi wo mu mutwe. Nyina ni umukozi wo mu rugo. Uwa kabiri waterewe muri ino nzu. Mama wawe ni umugabo wo kubihana. Ise ni wowe urazwi. Nyina ni umukobwa mwiza mu gishoro. Uzi icyo kubona bisobanura. Ngiye mubikore bivuge vuba uranga nanjyewe sinshobora kwicira umwana Nick icyo nkeneye ni ugutsinyira ndashaka gutsinyira ibipapuro bibiri mu murenge ibindi byose bizaba birangiye kandi ndashaka kubinkorera vuba ino ndi itaragenda ibyimba byimba mama wawe ni umubyeyi azangirira impuhwe nawe azabibwira abandi bo mu muryango Nick, erega wabyemera utabyemera tu umugore wawe ntacyo abihindura Siri please.